kugeza uyu munsi hari ubwoko bw'ihumana busaga butatu: ihumana ry'umwuka duhumeka, ihumana ry'amazi, n'ihumana ry'ubutaka. Gusa hari ihumana tudatekereza, ihumana riterwa n'ibisigazwa by'ibyogajuru twohereza mu isanzure bihora bizerera mu busa. Waruzi kuko biba byinshi bizageraho bikatuzitira. Tumeze nk'abari kwibakira gereza twebwe ubwacu tuzafungirwamo. Muri make, turi kwisibira mayira. Dore uburyo biteye n'ingaruka bizatugiraho niba nta gikozwe mu maguru mashya. Ibi byose nibyo tugiye kuramburira hamwe uyu munsi mu kiganiro Le Monde, n'ikiganiro cya Genesis TV. Naho jye nitwa Beric Munyeshyaka, mbahaye ikaze. Isi izengurutswe na satellite zisaga 4,500 zizenguruka mu nzira yayo. Satellite ibi ni ibyuma twubatse mu kirere, aho bishinzwe kugenzura imihindagurikire y'ikirere no kuba byatuburira nko mu bihe by'imihengeri. Ibindi bidufasha mu itumanaho rya buri munsi, harimo guhamagarana no gukoresha murandasi, ibindi byifashishwa mu bikorwa by'ubutasi no kuneka. Ibi byose byubatswe mu kirere bihora bizerera. Gusa ikibabaje nuko mu kirere cy'isi hatarimo izi satellite gusa, ahubwo harimo n'indi myanda ishobora kuzangiza. Akenshi usanga iyi myanda yaravuye ku byogajuru na satellite twohereza mu kirere, kuko mwiyoherezwa hari ibice by'izi satellite byiyomora ku byogajuru, imwe bikagwa mu nyanja bikongera gukoreshwa, ariko hakaba n'ibisigara bizerera mu isanzure. Indi myanda nk'iyi akenshi usanga iterwa no kugongana kwa satellite cyangwa amagerageza y'ibitwaro bihanura satellite. Ibihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Uburusiya, Ubushinwa n'Ubuhindi biri mu bya mbere mu byakoze rihumanya riturutse kuri aya magerageza. Niburi imyanda n'ibimanyu by'ibyuma byose biri mu isanzure ryegereye isi, usanga ibice bisaga 2,023 byose ari binini kurusha umupira wa katenesi, naho ibice bisaga 1,000,000 by'utu tumanyu bikaba bifite umurambararo wa milimetero imwe no kuzamura. Ibi byose byirirwa bizenguruka isi ku muvuduko wa birometero bisaga 28,663 ku isaha. Ibi bisa neza neza nk'aho turi kugenda twisibira mayira, kuko iyi myanda iratuzengurutse, ndetse uko bwije n'uko bukeye ingano yayo irushaho kwiyongera, kuko ikirere n'isanzure twabihinduye ikimoteri. Kugira ngo wenda dusobanukirwe uko byagenda ibi bimanyu by'imyanda biramutse bitugonze, abashakashatsi bafashe agace ka plastiki gafite uburemere bw'amagarama 18. Icyo gihe aka gace ka plastiki bagakubise ku rukuta rw'icyuma kagendera ku muvuduko w'ibirometero 24,440 bakoresheje imbunda irekura umwuka. Iki gihe aka gace kangana n'agafuniko k'icupa kashwanyuje urukuta rukoze mu cyuma. Ibi birasobanura neza uko byagenda imbaraga za rukuruzi zigize ikibazo imyanda twohereje mu isanzure ikagwa ku isi. Iki gihe akamanyu gato ka plastiki kavuye ku cyogajuru kakwikubiseho kakumena umutwe. Tekereza kamanyu kangana nk'umupira w'amaguru ubwangizi kakora. Aka ko birashoboka ko utumanyu 10 tungana nk'umupira w'amaguru twasenya amagorofa akomeye. Imyanda twohereza mu isanzure imeze neza neza nko kwicukurira imva, ndetse wowe nanjye tugeze kure turi kwicukurira imva hejuru y'umutwe wacu. Ikiganiro Le Monde cy'uyu munsi nahagihumurije.